amezi atanu barashize uravuga uti reka muhi isuzuma bumenyi ese ubundi hari umeze nkaho hari experience wagize n'ubundi mu nkunda zigeze zitandukanye wigeze ugira kuva abaho wakundanye kangahe ko byafata umwanya yes ibihe byiza mwese mwabashe gukora subscribe like share ndetse na comment kuri 250 nizere ko umeze neza cyane muri host mwishye bigiye bitandukanye amajyepfo amajyaragura sirazuba ndetse n'uburengera bwaryo nizere ko mwakoze subscribe kugira ngo tube tubasha kubana mu biganiro byacu bya buri munsi yewe ni giti giteye pasonga cy'atana tuza kandi babere bishambure byabuze mavuta y'abademu cyangwa gahanga hananiye abagugunye uyu munsi wanone navuze nti umukobwa ntabwo ari buze kunshika naye ndi kumwe nakwita sheri wiwe ko bari abakunzi mu gihe bakundanye kuko ntabwo bimeze neza navuze nti reka mukurikire byibuze muganirize we ubwe bwite kuko duheruka avuga ngo ndatwite uno mwanya yatangaje sheri wamubwira ngo ntabwo ntwite nagira ngo nsuzume nashatse rero kumuganiriza mubaze iki cyabimuteye nubwo wenda navuze nabwiye niwe niba rugukererwa aho warugiye wakere ko umwanya twamaranye mu nzira wari munini cyane avuga nti mbabare umfashe tuganire byibuza ugiye nibyo utangaza ko wasangana hari na benshi cyane bigiye byigisha umunsi ku munsi umeze fresh narebe umunsi wa none niyo ngira amahirwe yo kwicarana byiza ngo tuganire mbaze amazina yawe amazina ya nyakuri nayo nitwa umurerwa Aurore. Umurerwa Aurore niyo mazina y'ababyeyi bawe. Ukaba ufite n'umusheri witwa ibyo tubireke sister ndatangira nkubaza ni ikihe kintu cyatumye ubwira umusheri wamubwira ati ndatwite kugira naho ugenda ukazana test ukayimuhereza atari yawe ugira uramubwira ati ndatwite arabihakana ni iki cyatumye ubikora cyane cyatumye mbikora twari tumaze iminsi nyine dukundana ariko nyine nkabona harimo akantu hari ukuntu rega nyine umuntu iyo mumaze igihe mukundana iyo arimo aragukwepa nyine urabibona ndabibona ko arimo aragenda anyijijeshaho yego ndangije ndavugana ubundi ko uyu muntu dukundana twanaryamanye wamukorera akantu nkareba ko ibintu yavugaga yabasha kubishyira mu bikorwa niko kubikora ntaza mugera ko ntwite ko twari twanaryamanye numvaga nabirenze numvaga arimo nabyemere ariko nyine kubera ko nanaga muri iyo minsi arimo agenda yigize ukuntu nyine arabihakana uhita ufata umwanzuro uravuga uti ntabwo nzongera gukundana nawe wari ubimaranye igihe kingana iki hashize nk'amezi nk'atanu nyine mbona nditameze neza amezi atanu barashize uravuga uti reka muhi isuzuma bumenyi ese ubundi umeze nk'aho hari experience wagize n'ubundi mu nkunda zigeze zitandukanye wigeze ugira kuva abaho wakundanye kangahe ko byafata umwanya rega abahungu bo muri ino Kigali umuntu atabahaye isomo rega Kigali yuzuye abahungu bimbwa ndetse ushingiye kukivuga ko abahungu buze abo umwe agatukisha bose wasanga bose atari ko bameze abenshi uhita ufata umwanzuro avuga uti niba nabikoze urundi ruhande numvaga ari bubyumve urundi ruhande ariko kubera ukuntu nabonaga nkabona ari bunyine nari bwigire nabi nawe ibyo yakoze warabibonye wari ufite ikihe cyizere kingana iki sha byose ni 50% 50% warakekaga none se hari ukuntu bijya bibaho ugasanga nk'ibyakubayeho kuko nibyo washingiraga wavuga ati twamaranye iminsi ibiri mu nzu se watubwiye ko abana n'ababyeyi ababyeyi wagendaga babizi cyangwa tubwire nta kibazo bigiye kuba nasiyonari hari igihe rega iyo ukunda umuntu buriya nta kintu utakora urabeshya nyine urabeshya ko hagiye ku mushuti wawe kandi hari gushya hagiye gushya ni ihe nama ushobora kugira abandi bakobwa bagendera mu kigare bakanisanga batwaye inda zidateganyije iyo nababwira bacunge sana abahungu bari hanze nta muhe badufitiye habe na gato bicare bige
hariho experience wagize mu buzima urumva kuva ubayeho no kugeza aho ugeze ubu ngubu hari byinshi wagiye ucamo bigiye bitandukanye mu nkundo mu bahungu bose wakunze okay ni bangaye mwakundanye wababara ni benshi mubo mwakundanye uragiriranye sibyo icyo mwagiye mupfa cyari iki byabaga biri ku ruhande rwawe byaga biri ku ruhande rwe byaga bimeze bite ni hose ara bari ku rwawe haraba mupfa n'ubusa ingeso ubona nyina abahungu akenshi cyane bafite ingeso y'uburaya y'ubusambanye ubusambanye abakobwa abakobwa bafite akageso ko kubeshya ko kubeshya nese hari abantu baho ngo bagatendekana urakeka ko uramushira yarafite naza nkuri utamutendetse wakora iki nese ko utamubabarije nyine nago namutendekaga ariko ibintu yankoreye kandi ukuntu yambwiraga ngo nga mu bibi no mu byiza tuzabana nyine byatumye menyeta numva shana uranimbwa nimbwa pe oya sha nawe musaza yakubwiye ati reka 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 bivugiye imbere ya kamera nimbwa urawe nimbwa asubwo nabyumva koko kandi mwara ese ndese nawe mubwiye nimbwa ese arabayo gatanu izina ry'Imana ubwo urumva urumva ibintu wowe uri gufata umujinya wawe ugahita uwuhuza n'ubuzima busanzwe nta n'icyabaye byaranarangiye icyiza ahubwo abahungu bo b'iyi minsi twakoze inama mufate agatebe mwicare mwige mumenye gukunda icyo ari cyo mureke kwirirwa mudukina nk'agapira harani n'abandi bantu uzi bakunda bahari urugero hano hari umukobwa mugenzi wawe yagize kubaho ntabwo babura n'ibyo bihora bitera depression nyinshi mu gihugu nta bahungu bazitera abahungu nibo bazitera nta abakobwa semwe muroroshyera vuga impande zombi wifatana nango abahungu ubashyire mu cyaha abima abakobwa abakobwa ntabwo boroshye ariko abahungu bo bibari urundi rwego urundi rwego buriya umukobwa ukuntu umukobwa abeshya umuhungu ntabwo ariko umuhungu amubeshya okay biba bitandukanye bike mucunge neza kandi nanone okay gira gira icyo ubwira ndeba ko ndi inzira karengana reka nkubaze kubera iki hari igihe usanga umwana w'umukobwa nta kazi afite urumva ntaha afite mbese urugero ni nk'umunyeshuri ugasanga umwana w'umukobwa afite telefoni igihumbi magana iPhone yandi yagezweho nshyashya ntabwo nzi aho yigeze igeza aho ngaho ngiye ntunze iyo ntunze nawe murayizi ugasanga atunze telefoni ihenze igihumbi magana urumva nta kazi afite ababyeyi bakira ibyo bintu bakabona umwana wabo w'umukobwa nta kazi afite bakabyakira urababwira iki wasanga nawe ari uko ntabandi iyo bigeze ku babyeyi rero kiraho akarongo okay ntabwo namenya iki gusa nyine bajye bamenya ngo abana babo ibyo bintu ubundi gute umwana atunga iPhone 13 ufite Tecno Pop uri umubyeyi we kandi nta kazi agira nabyo biba ari ikibazo nyine bajye bamenya ngo abana babo bemeze gutya na gutya okay ushyize mu nyurabwenge noneho ubona za telefoni ziva he rero ntahandi ni mu bisaza nyine n'ubuhungu bw'amakuru ariko ibisaza ngo bisigaye bikora akazi abasore murajya hehe ko abasaza bamazeho abana tuba tugira ngo dushyire ukuri hanze tunagusanga mu makosa tuzabishyira hanze uzihangana twihangane ni amakosa ugira mbese wari ugiye hariya n'igihe ese ubundi bwo nagezeyo watumye ngenda nyine navuze ni nubwo nagukereje umuntu ntushaka ucaho nta kibazo navuze ni nubwo nagukereje ihangane n'ubundi uwakerewe aba yakerewe nta gisimbura kuba wakerewe ihangane tuganire ikibazo tugere n'ibyo dushyira hanze kuko urumva ibyakubaye wowe nabo bibera isomo kano kanya ugasanga ufite umukobwa ufite umuhungu ukubeshya ko agukunda kandi atagukunda iyo uciyeho avuga turadupana iyo duhure mu buriri bikarangira aho kano kanya urumva weho ubaye intangarugero mu bandi bakobwa buriya aha n'abagiye kukwigiraho isomo ahubwo wazafungura akantu tukajya dukoreramo inama akantu k'akaguru akagoroba k'ababyeyi k'abakobwa k'abakobwa akagoroba k'abakobwa ntabwo n'ubundi tukigisha abahungu nka bariya bimuka mani n'undi watubwiye ngo abakobwa twakoze inama mwayikoreye ibyahenze gusa ziracyakorwa ariko se hari umuntu wari ukwimbiye akabanga kujya mukore icyo kintu oya
abyitekereje abyitekereje byagufashe iki kingana n'iki ngutekereza nubwo ngo byashamushize nk'amezi atanu meza atanu uri kubitekerezaho uti uvuga uti umuntu arimo arankwepa kwepa nubwo tugenda mu rugo murumbare reka nge ntago mbyiyumvisha ukuntu mwese mushwana kuri ku muhanda ukamuse nyaragiye ngiye kumureba kubimubwira nyine ako nyine kohera ngiye byari ibintu byanje nzi nagiye nyine muri dutangira story ukuntu byagenze kugira ngo uve ufate umwanzuro uve mu rugo ugere uje kumureba kuko nawe yavuze ko avuye ku kazi mukahahurira nabamagaye yanga kunyita umunsi wose ndanga saa munani ndagenda iwe kubera ko nari mazi nyine ngiye kubera mfite plan zanjye akowe ntago yari abizi nyine nagira ngo ndebe ndagenda sha twaranavuganye neza nyine biraho ntarabimubwira mbimubwiye nibo beba aho ukuntu basohora imbeba arateraje ubunyahanze ibigori yesu aririmba yandirimbo ya papa cyangwa mu bigori cyane mu bigori ariko nubundi nabikekaga ukuntu baseka sekaga ubaseka ugaseka umuntu babaye gutya aseka gutya nyine oya ariko uriya munsi ntabwo nasekaga cyane byari byanambabaje rega buriya uhise ubona umuntu wese ubona uko ateye uravuga uti reka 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 ibi ntabwo twakomezanya ushaka uhita umubona nyine ukuntu ari imwe uhita ubona ububwa bw'umuntu wese ubona ububwa bw'aho butereye ese buriya wenda habayeho ikibazo sibyo wenda ntabwo ugiye kumuvugira ariko habayeho ikibazo aravuga ati ari igihe abantu benshi bihakana inda urumva atari uko banze uwo bateye inda cyangwa atari uko banze ubatwitiye akamwaha kubera iki ikibazo cy'ubushobozi yaza kubyemera urugero n'urugero ngiye kugwa yaza kubyemera ko utwite koko inda ariye akabyemera noneho umwana akavuka akabaho mu buzima bubi byari kuba byiza bubise gute wari igihe ari yuzura gusa akavukira none se kankubaze we tujya kubikora tunakundana yambwiraga ibyo byiza n'ibibi yari ayobewe kubwo buzima se bwazaba bubi nyine ubwo baba binabaye rega ariko hari ubushobozi wari umwizeyemo oya urukundo rega nurugumye byose neze ko uvuga ngo uravuze ngo urukundo ruhebuje byose ariko none bajya bavuga ngo urukundo nyine iyo ukunda ni impumyi byatara ariko urugiye kuvuga ngo iyo ukunda umuntu nyine ubona byose birakunda uba wumva byose bikunda mwafatanye bikageraho aba nyine yabaye imbwa bihita biruba impumyi wa muhungu rero ase njyere numva wamubabarira tu ukareba wenda ukazamushaka kuzaduhuza se wenda nkabahuza mukaganiradukoresha ikiganiro muri kumwe mungurire muzabyemera nzaba muzangurira ndebe ariko se kufite confidence nk'aho ufite undi muntu wese ubona undi muntu ako kanya cyangwa n'undi wari umufite ariko umuntu yifatafata avuga ati kuba uri mu rukundo n'umuntu ntabwo bikuraho ko hari abandi bantu baba bagukeneye kandi banamurenze muri make urukundo ntabwo ari gereza ntabwo ari gereza ati ntabwo ndi mubi ntabwo ndi mubi ku buryo nawe warabivuze cyane ntabwo uri mubi ntabwo wabura abakuvugije nyamuneka nama wicunga ura ni umupapa ni papa w'abapapa kameramani arubatse ariko si cyane kamere mukecuru amakuru se meze neza ibihe byiza tatugiye twigenza ku bakecuru kameramani arubatse ariko ntabwo ari cyane ntacyo ni vuba ngo ariko buriya wenda ngewe impamvu confidence ufite umeze nk'aho n'umuntu wari usanzwe witegura wari umeze nk'umuntu akaguru kawe karimo katarimo kari kariritse neza niba ahetse abayigisha uwo mu mugongo ndetse cya gihe buri tubasigana cya gihe ubwa mbere na mbere byarangiye nyine yarambwiye ngo turabivugana ahita aboroka nimero zanjye agutegera akamoto
nawe bagenda ubyiga rero arakantu rokaje avuga umuntu naherera ku kagozi ko guhambiriza zaherere ko ngataye koreza ngo naherera cyane yiherera wenyine yiherera ku kagozi ko guhambiriza uziherere nawe ku ngata yikoreza ubwo yarashatse kuvuga ko ugenda cyane umva igisobanuro cyo kwiherera kujya kuri toilette sivyo abazi kuke namwe mu byumve neza ngo ni umuntu yiherereye ku kagozi kawe noneho ugahita ufata ingata yikoreza ari bushyire ku mutwe bivuze ngo ramunini oya niro kujya ubivuga ntago mbizi niko ni nawe usubisanisha n'ibyawe ibiri kukubaho ngo naherera ku kagozi kawe uziherere ku ngata nawe uziherere ku ngata hari benshi cyane bagiye babazwa mu rukundo basangamo baravuga bati twebwe twakoze divorce n'urukundo na habe hehe n'urukundo divorce z'imisi zingana nk'ubukwe buri ku babikoze basanga divorce ziba ku mucyumweru zingana nk'ubukwe buba mu cyumweru urabigiranyije urabigenzura neza usanga divorce zihwana n'ubukwe bivuze ngo rero nerawe bivuze ngo rose nibibera abaterankunga babona po karabaye ibintu nk'ibyo babireke uyu mukobwa naranyimije urese bose usobagira inama yo kuvuga ngo muganira n'abakobwa se n'abakobwa oya mukobwa yagiye muri onapa ariko muravuze ngo ngo hari igihe bikuramo no kuba ako kantu se kawe unapuza ukuntu se ntabwo bikiri biriya ni ibiki n'ubundi ni ibintu byo kugira utese muri wenyine oya brand ambassador wabona dusobanura ako kantu neza ushatse kugira nyine ntagikwe guma wenyine ntagikwe nyine nk'enjoying ariko ibintu by'ubukwe se enjoy ushatse kuba ni ubuhe bwoko rero nkuko nese nkuko turi kumwe turi inshuti se ubu turi ku enjoy ingaza niko turi kubisobanura turi ku enjoy mujye muri comment mutubwire nimba iyo enjoy iba guys mu bifuge niba iyo atari enjoy nge nawe iyo ni enjoy ubu turi muri enjoy mutubwire wala byandike muri comment mujye muri comment mwandike mutubwire nimba enjoy zikorwa gutya aho muhungu wawe rero uzamuhumuriza nzamuhumuriza muzamushakire ndi pass ntabwo uzafuha uraho kumufuhira rero urananye nubwo nasanga barimo baranamukubita waca urumva shaka nawe uri umugome wagira ngo ni umuntu wakwiciye cyangwa maze nakubwira ngo nyoga azabwire ko nambyira ufite yala imigani nakubwiye ni myinshi uriya mutipe rero yabaye nk'ikisi n'ikibaho kumujya ku ishuri ukiga yarakwigishije yakubereye aho wandika uramushimira umushimira iki kintu umushimira nyine nuko yatumye mbona abahungu bari nta muhungu warabasobanukiwe warahise uvuga uti nyine n'uzahari tuzaturi kumubeshya ubwo n'uzaza utaza uri kumubeshya aya magambo ntabwo ajya asibamo aya magambo nzayakumvisha ubutaha ari wazagira umwaka wo gusanga ahantu njyewe iyo nabonye umuntu akantu ndamukurikirana abadukurikiye barabizi neza ntabwo wapfa kunshika ibyo ugiyemo byose ujya kubona ukuntu nankushidutse nkuguyeho bafite abantu bari impande yanjye mujye muri komenti umuhungu wumva ashaka kunkunda azamenye ko mubeshya yala n'abakobwa bose ubwo se ko bameze kuko bavuze ngo nta rukundo abantu bavuga ngo urukundo nta rukundo rukiba rwa rwa kera rwa ba papa na ba mama by'agatwiko katinjiza se induba mu kimoteri ubu yadushyira mu gifuka tukajugunya induba aho ngo baza kuzuza kigali reka tukureke wigendere akanikomereza kuvuga buzimfungiyeho nawe ahangane nyine bibaho nese mbigenze gute kwishakira ibirayi kameraman kanya ibyo nibwira abadukurikiye aramubwira ati ntago ntwite aramubwira ati ntago ntwite muhungu abanza gusazaza imigeri aravuga ati reka
babarira babarira twonye dukunane sinzi nimba ari urukundo rushaka yarazanye kugira ngo bakundane ntago mbizi neza ariko uko biri kose nyamuneka namwe bakobwa babere isomo ari benshi cyane bahura n'ibishuko bigiye bitandukanye ugasanga wenda habayeho kuba baryamana baryamanye batikingiye nimba kwifata byanze mukoresha agakingirizo nyamuneka niko nico bagakoreye na leta y'u Rwanda yabashishikariza ndetse n'ahandi aho waba uherereye hose mu gihugu nizera yuko nta muntu nta mubyeyi wakwishimira inda zitateganyijwe namwe babyeyi ugasanga umwana w'umukobwa afite telefone ihenze nayo babwiye kare ugasanga umukobwa afite telefone ihenze kandi wa mubyeyi we ntiyigeze yimugurira wowe ugasanga ufite matushe urukana matushe we ari kunyereza urutoki muri telefone umva bikwiriye mubyeyi nawe wisuzume usuzume umwana wawe urebe kuko yahuye n'ibyago kuko niwe wamubyaye ntago vanga ndamubyarutse umubyarutse leta nayo ibiguhanza amaso ibikureba kanko bashimire mwese mwabasha gukora subscribe babwira ngo utakora subscribe niko kabi kora subscribe nyamuneka umuntu utabasha gukora subscribe ko tumega bate twawe dukeye waguze fungura video nunangiza ukande kukazogera cyo tubasha kubana mu biganiro byacu bya buri munsi imana ibarinde.